twongeye kubasuhuza kuri YouTube channel yacu aho tugiye kubagezaho indi nkuru yuko Vanessa Bryant yongeye kuvuga nyuma y'igihe kitari gitoya umugabo we amaze gupfa. Amagambo ya mbere ya Vanessa Bryant ku rupfu rw'umugabo we Kobe n'umwana we yavuze ashyira amagambo atangaje kuri Instagram nk'uko byari byitezwe n'abantu benshi. Nyuma y'iminsi ine Kobe Bryant yitabye Imana, bwa mbere umufasha we Vanessa Bryant yavuze akamuri ku mutima, ashyira hanze agahinda yasigiwe n'urupfu umugabo we n'umukobwa we. Kuwa 26 Mutarama 2020 nibwo hamenyekanye amakuru ko cyamamare mu mukino wa basketball Kobe Bryant n'umukobwa we Gigi bitabye Imana bazize impanuka y'indege ya kajugujugu yanaguyemo abandi bantu 7. Bryant yapfuye ahagana saa yine ku isaha zo mu gitondo muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Yari mu ndege ye ya kajugujugu yakoreye impanuka muri Leta ya California mu gace ka Calabas. Kuri uyu wa 30 Mutarama 2020 nibwo Vanessa Bryant umugore we yashyize ifoto kuri Instagram imugaragaza ari kumwe n'umugabo we Kobe n'abana babo, ayiherekereza ubutumwa bugaragaza agahinda yatewe no kubura umwana n'umugabo mu gihe gito, anashimira abababaye hafi muri iki gihe cy'amakuba. Yagize ati "Njye n'abakobwa banjye turashaka gushimira miliyoni z'abantu batweretse ubufasha n'urukundo muri ibi bihe by'umubabaro. Murakoze ku bw'amasengesho yose turayakeneye bidasubirwaho. Twashegeshwe bikomeye no kuri umugabo wanjye Kobe, umubyeyi utangaje w'abana bacu na Giana wanjye mwiza, umukobwa ukunda wuje ibitekerezo kandi w'igikundiro, akaba n'umuvandimwe utangaje wa Natalia, Bianca na Kap. Yihanganishije kandi abandi babuze ababo muri iyi mpanuka muri ubwo butumwa burebure." Akomeje ati "Kandi turi mu gahinda k'imiryango yabuze ababo yakunda ku cyumweru ndetse dusangiye mu mababaro wabo. Nta magambo ahari hagije yo gusobanura akababaro kacu muri aka kanya. Nishakamo umutuzo kuko nzi ko Kobe na Gigi bari bazi ko bakunzwe byimbitse. Twari twarahawe umugisha utangaje wo kubagira mu buzima bwacu. Nifuzaga ko babana natwe hano by'iteka ryose. Bari umugisha wacu twanyazwe hakiri kare." Vanessa Bryant w'imyaka 37 yagaragaje ko mu buzima bwe n'abana be basigaye bakora bazirikana ko hari uwabaciriye inzira ari we Kobe. Ati "Sinzi neza icyo ubuzima bwacu butubikiye hirya y'uyu munsi, ndetse n'ibidashoboka gutekereza ubuzima batarimo. Gusa buri munsi iyo tubyutse tugerageza gukomeza guhatana kubera Kobe n'umukobwa wacu Gigi. Batumutseho ngo inzira ibone umucyo. Urwo tubakunda ntirugira iherezo, ni ukuvuga ko rutagereranwa. Nifuzaga kuba nahorana nabo, ndetse nkahorana nabo mbasoma mbahobera nkabagira hano hamwe natwe iteka ryose." Yashimye Kobe na Gigi basangije ibyishimo byabo n'agahinda kabo. Ati "Turabasaba kutwizera icyubahiro n'ubuzima bwite tuzakenera ngo tubashe guca muri ibi bintu bishya." Kobe Bryant na Vanessa bahuye bwa mbere mu 1999 nyuma y'amezi make bakundana. Muri 2000 Kobe yaje gusaba uyu mukobwa yari yakunze akimubona ko yamubera umugore, nawe arabyemera. Kuwa 15 Mata 2001 aba bombi basezeranye imbere y'Imana n'amategeko bemera kubana nk'umugabo n'umugore, bambikana impeta y'urudashira bavuga ko bazabana karamata, ariko kubw'ibyago urupfu rurabatanya. Mu myaka 19 bari bamaranye babanaga nk'umugabo n'umugore. Mu myaka 19 bari bamaranye babanaga nk'umugabo n'umugore. Kobe na Vanessa babyaranye abana 4 b'abakobwa harimo Gigi wapfanye na se. Ngaya magambo atangaje yavuze yashyize ku rukuta rwe rwa Instagram
aho yavuze ati my guess and I want to thank the millions of people who have shown support and love during this horrific time. Thank you for all the players. We definitely need them. We are completely devastated by sudden loss of my adoring husband Kobe, the amazing father of our children, and my beautiful sweet Gianna, a loving, dutiful, and wonderful daughter, and amazing sister to Natalia, Bianca, and Capri. We are also devastated for the families who lost their loved one on Sunday. We share in their grief intimately. There aren't enough words to describe our pain right now. I take comfort in knowing that Kobe and Gigi both knew that they were so deeply loved. We were so incredibly blessed to have them in our life. I wish they were here with us forever. They were a beautiful blessing taken from us too soon. I'm not sure what our life would be beyond today, and it is impossible to imagine life without them. But we wake up each day trying to keep pushing, because Kobe and our baby Gigi are shining on us to light the way. Our love for them is endless, and that is to say immeasurable. I just wish I could hug them, kiss them, and bless them, have them here with us forever. Thank you for sharing your joy, your grief, and support with us. We ask that you grant us the respect and privacy we will need to navigate this new reality. To honor our team Mamba family, the Mamba Support Foundation has set up the Mamba on Street Fund to help support the other family affected by this tragedy. To donate, please go to mambaonthree.org. Thank you so much for lifting us in your prayer and for loving Kobe, Gigi, Natalia, Bianca, Kabli, and me. Ngayo rero magambo yuzuye amarangamutima yasohoye avuga ashimira ndetse avuga nihanganisha n'abandi baguye mu mpanuka cy'umugabo we, ndetse kabari yatanze n'urubuga rwo kuzagira bakazamufasha. Twongeye rero kubabwira tuti mukore subscribe kugira ngo mujye mubona inkuru zacu uko tuzishyizeho, kandi like, comment ni inkunga ikomeye mwakoze.